Oh yes, reka dukomereze n'aho twagarukiye ubushize. Dore ni ahangaha. Ubwo umukobwa yari azi ko umugabo yibereye neza cyangwa se ari mu rugo neza, abandi bo bari bibereye mu birori baryoheje. Ubwo bagatangira ati: "Hawe, ko numvaga uvuga ngo hari umuntu hano mu rugo umeze nk'aho arwaye, akeneye kuba yajya kwa muganga, ubwo ngubwo ntiwajya kuba wanyaruka ukabanza kumujyana kwa muganga ra?" Ubwo undi yatangiye kuba yavuga ati: "Reka reka, ibyo ngibyo ntabwo ari ahangaha babikorera ibyo. Reka reka, uwo nguwo nashaka apfe, ibyo ntabwo birimo birandeba, nashaka yipfire. Ahubwo mureke twebwe twibyinire, twiryohereze, ibintu bijye mu birere, ibintu byendereye bijye imbere." Ubwo bose bakavuga: "Tuzi uko ari byo we, ibyo bintu ni ibyanyabyo, reka natwe twikorere ikirori cyacu." Umukobwa nawe nuko nguko yahise agera aho ngaho, atangira kuba yavuga ati: "Se ibyo bintu murimo muravuga ni ibiki? Ntabwo wakaje kuba wakanyitaho, urimo uravuga ibiki? Ni ibiki urimo uragerageza kuba wakora?" Ubwo bahise batangira kuba bagabanya volume y'imiziki barimo baracuranga aho ngaho. Ubwo hawo nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Iki urimo urambwira ibiki? Ibyo ni ibiki urimo urambwira? Ibyo ngibyo ko bitandeba, bitamfasheho, ibyo ni ibiki?" Hawo yararakaye, nta kintu waza umubaza, nta kintu waza umubwira, yaribabariye. Ubwo umukobwa disi yanze umuhungu cyangwa se yeretse umuhungu ko atamukeneye, none uyu yasigaranye aha ngaha ni ikirura. Yatangiye kuba yamubwira: "Turimo uravuga ubusa. None se wajya ugafata ibyo kurya ukirira, ukareka kuba wasakuriza aha ngaha, ko nta kintu na kimwe wowe urimo uravuga aha ngaha kizima? Niba imiti ntayihari, nta n'undi muntu hano ukwitayeho. Genda ufate imiti cyangwa ubyihorere, ibyo ngibyo ntabwo bitureba, va mu maso." Ubwo yahise abwira abari aha ngaha ati: "Turakomeze twebwe twibyinire, twiryohereze, ikirori cyendereye, dukomeze dukomeze." Dore umukobwa ngo biramucanga, bikamurenga, ibintu bya hano bikamurenga. Ubwo n'abandi ati: "Reka reka, dufatemo kamwe kamwe, tubanze twinywere twinywere." Dore umukobwa ukuntu bamugize, baramubwiye ati: "We tomanyira, ibyo ntabwo bitureba, ntabwo bidufasheho, igenda ujye gufata amaronji winywere cyangwa se nako wirire." Ubwo bagatangira kuba bavuga ati: "Hawe, ni ukuri uratangaje cyane, uri umuntu utangaje cyane, ukuntu wowe uba urimo urakontorora uno mugore, ndabona n'ubundi ari ex wawe, ukuntu uba urimo uramukontorora rwose, bino bintu biba bitangaje." Dore umugore barimo baravuga nyine yihagarariye aho ngaho, akumva barimo baramwita ex, ngo nyine ni nk'umuntu wahoze akundana n'uyu, ukamenya ko nyine bamufata nk'aho uriya badakundana, abashuti be bamufata nk'aho uriya badakundana. Undi agatangira kuba yavuga ati: "Ibyo ntabwo birenze." Ubwo bagatangira kuba bavuga ati: "Hawe rwose ni umuvandimwe wa danger, mureke twikomereze twibyinire, ibintu byendereye bijye mbere, mukomeze mukomeze, ibi bintu ni ukuri birarenze." Twakomeje. Ubwo hawe nawe akababwira ati: "Nta birenze, mwebwe mwinywere, mwinywere mwinywere, ikibazo kiri hehe? Nizishira turazana izindi, ika amafaranga turimo turayarya kandi ahari." Dore umukobwa nawe nuko nguko yaje byamurenze, byamucanze, ibintu byose byamurenze. Dore ngo aratangira kuba yakibaza ati: "Ibi ni ibiki?" Baramubwiye ati: "Genda ujye kurya amaronji, we va mu bitaramo byacu, niba turimo turagusakuriza, genda ujye kurya amaronji." Ubwo umukobwa nuko yafashe icyuma, wasanga agiye kugisogota umuntu, ntawamenya, wasanga agiye kuba yagisogota umuntu kuko bamutesheje umujinya. Yagisogota ndetse ahubwo we ko yaje kuba yakifatira akaronji nk'uko babimubwiye, yaje kuba yakifatira akaronji, ariko ibyo akora byose aba arimo aratekereza Mr. Ru, wa wundi wahukanye akisubirira iwabo. Ubwo yatangiye kugenda yikatira akaronji gake gake, ibintu ukamenya ko birimo biragenda bimucanga. Nkubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Nusanga utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment tubwire ko ino video uri kuyibona iramutse iri kugushimisha, ntibagirwe kuba wakora kuri like." Ubwo umugore yakomezaga kuba yakata, kumva abandi ukuntu barimo barabyinabyina. Akiri aho ngaho yagiye kubona telefoni imuhamagaye, ntumbaze ngo ninde umuhamagaye. Ubwo yahise yihutira kuba yayifata vuba vuba, hari uwari umuhamagaye. Ubwo nuko nguko yashyize ku gutwi, atangira kuba yavuga ati: "Hello, hello, bimeze gute?" Abandi batangiye kuba bamubwira ati: "Lu," ati, "nyuma na nyuma wirukanye umugabo utabona, none wazanye ikigoryi cy'umugabo mu rugo rwawe, none reba ibintu kigiye kuba cyagukorera. Hari ibyo nshaka kuba nakubwira birenze, hari ibintu nshaka kuba nakubwira kuri icyo kigabo cy'ikigoryi wazanye mu rugo rwawe." Umugore yatangiye kuba yavuga ati: "Gute? Ni ibiki ushaka kuba wavuga ngo ikigoryi?" Ibyo bintu urimo uravuga ni ibiki? Ni ibiki ko ntarimo ndasobanukirwa? Umugore bamuhamagaye bamubwira gutyo ngo félicitations kuba warirukanye umugabo w'impumyi, ugasigarana n'umugabo w'ikigoryi. Undi yasigaye amubaza ati: "Ni uwuhe mugabo w'ikigoryi urimo uravuga?" Undi akavuga ati: "Ibyo ndimo ndavuga urabizi, ntugashake kuba wakigira gutyo. Banza umenye ko uri agiye kuba yakora ubukwe n'undi muntu, umugore mwiza cyane. Bagiye kuba bakikorera ubukwe. Uwo wari uzi ko ari impumyi agiye kuba yakikorera ubukwe. Yewe, ndagira ngo nkumenyeshe." Kumbe igitangaje, Ru agiye kuba yakora ubukwe, niyo nkuru bamuhaye. Ubwo bakatwereka Ru na papa we, agatangira kuba yamubwira ati: "Kino gihe ni cyiza cyane kuba wemeye kuba wasiga Ruwo, ukamusiga. Ibyo bintu n'ubu utazabyicuza, ni iby'agaciro cyane." Akamubwira ati: "Ntabwo nzabyicuza, papa." Undi akamubwira ati: "Ni amahitamo meza, ni ukuri muhungu wanjye. Ubundi niwe muntu nari nzi ko uzaba umuntu ukomeye cyane, nuko wari warantengushye, ariko icyizere kirongeye kiragarutse." Ubwo batangiye nyine kuba bamubaza niba atazicuza kuba agiye kuba yashyingirwa n'undi mukobwa, akibagirwa Ruwo. Undi akavuga ati: "Cyane rwose." Ariko agatangira kuba yatekereza ati: "Uriya mukobwa n'ubundi ntabwo yarankwiriye kumusiga, ibyari ukuri." Ubwo papa we akamubwira ati: "Uriya mukobwa mwakuranye mu bwana, ni ukubera iki ubundi wari waramusize?" Agatangira kuba yavuga ati: "Nanjye nari nararebye nabi, wasanga ari we w'ukuri nari ntegereje, cyangwa se twari kuzabana, none igihe kikaba kigeze, tukaba tugiye kuba twabana." Papa we akamubwira ati: "Musore wanjye, ni wowe wanjye, ni wowe wanjye." Ubwo aho hari uwaje atangira kuba yamubwira ati: "Ye muvandimwe Ru, ubwo uyu niwe mukobwa bagiye kuba babana." Dore nuko nguko yaje amuyambira, amubwira ati: "Ru, dore uyu niwe bakuranye kuva mu bwana hose." Tayari dore ngo arahita amugwamo, akamuyambira. Umuhungu nawe akahita avuga ati: "Yego, inyambira, nyambira." Umukobwa nawe akavuga ati: "Yego, yego, ni wowe, ni wowe, ni wowe." Ubwo nyine hari hashize igihe kinini, akavuga ati: "Nyuma na nyuma nari ngutegereje, nkaba ndakubonye, igihe kikaba kirageze, ni ukuri ndakubonye. Mbega byiza, mbega byiza, ni ibyo kwishimirwa." Umukobwa nyine yakundaga uno musore, ubwo kuva na kera barakuranye. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati: "Ntabwo nitaye ku bintu byose waba waranyuzemo cyangwa se ukuntu byari kuba bimeze. Njye icyo ndimo ndareba ni uko wongeye kuba wagaruka, nicyo kintu mpanze amaso. Sinitaye ku byo wowe wari waranyuzemo cyangwa niba wari waranashatse undi mugore, ibyo ntabwo mbyitayeho. Icyo nitayeho ni uko nongeye kuba nakubona nyuma y'igihe, ukaba ugarutse." Umusore yatangiye kuba yamubwira ati: "Mukobwa mwiza, humura, ni ukuri. Mbere ubwo nari impumyi, mbere nari impumyi, ariko ubu ngubu ndimo ndareba. Ntubeho kuba wagira ikibazo, ubu ngubu niwe mugore wanjye mfite nge wenyine. Undi twabanye mu buhumyi ntabwo nigeze mubona. Reka twebwe twendereye twikorera ibyacu." Dore umuhungu yari afashe umwanzuro wo kuba yakikorera ubukwe n'uno mukobwa, akibagirwa uriya nyine babanye mu buhumyi bwe, akitangirira ubuzima n'undi mukobwa, bakikorera ubukwe, nta kintu na kimwe kibakanga. Ubwo nyine umukobwa we ukamenya ko wowe yahombye. Ubwo undi baracyarimo baramubwira ati: "Agiye kuba yakora ubukwe uyu munsi. None se uragira ngo mbe nakoherereza videwo y'ukuntu ubukwe bumeze?" Ubwo biriya ni ibyabaye nyine, barimo baratwereka ukuntu byagiye bigenda. Undi barimo baramubwira ati: "Nkohereze videwo ubanze urebe ukuntu abandi bimereye mu rukundo." Ubwo ni uko nguko bamuhaye videwo, abandi bibereye mu bukwe, ibintu bimeze neza. Yaravuze ati: "Reka ndebe. Ibyo ni ibiki urimo uravuga ngo ubukwe?" Dore ngo aratangira kuba yagenda azuminga gake gake, akitegereza uwahoze ari umugabo wagiye kuba yakora ubukwe n'undi mugore, akavuga ati: "Gute bishoboka? Ntabwo nakizera ko Ru agiye kuba yakora ubukwe n'undi mukobwa. Ntabwo ndimo ndabyizera, ni ukuri. Gute bishoboka? Ibi bintu bishoboka gute ko agiye kuba yakora ubukwe n'undi mukobwa? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki?" Dore ngo biramucanga, agatangira kuba yavuga ati: "Ngombe kuba namushaka, reka njye kumushaka arimo arakorera ubukwe, mbanze mbyice." Uwari urimo urarya amaronji, ubwo nuko bari baramusabye ko nyine agiye kuba yanabakorera n'amaronji, nabo bakayazana, nayo akayazana. Yagiye yirukanka cyane, avuga ati: "Reka nyabashyire." Abandi bo bari muri ambiance, barimo barabyinabyina, binywera, bavuga ati: "Tunywemo, tunywa." Kandi gake gake dore umukobwa ngo yaraje, aritegereza, aritegereza, aritegereza umugabo barimo barabana, ukuntu ari idebe, ukuntu nyine adashobotse. Undi akamubwira ati: "Si uhagaze aho ngaho ureba iki? Kubera icyo utarimo urabangukana ayo maronji? Gira vuba vuba, uhagaze aho ngaho umara iki? Gira vuba vuba uzana aha ngaha." Umukobwa nyine barimo baramubwira nabi. Umukobwa nawe yahise avuga ati: "Reka nyashyire ahangaha, nirukanke nigendere, njye kuba nakirebera umugabo wanjye ugiye kuba yakora ubukwe." Tayari dore ngo arirukanka. Abandi babonye ukuntu umukobwa yirukansa, ati: "Suriya ni umusazi." Abandi bakavuga ati: "Se hawe we, uriya ni umusazi. None se uriya muntu kubera iki yirukanse bene kariya kageni?" Abandi bakavuga ati: "Ibyo ngibyo ni ibimureba." Uwo nguwo ni hawo, akavuga ati: "Ibyo ni ibimureba." Nta n'umwe witaye ku kuntu arimo aritwara. Mureke ahubwo twebwe twikomereze. Ngiye kuba namuhamagara azabasaba imbabazi mwese niba bababaje, niba yirukanse akabababaza. Ngiye kuba namuhamagara azabasaba imbabazi. Buri umwe arava ahangaha abasabye imbabazi, murava ahangaha abasabye imbabazi. Bakavuga ati: "Yego, muhamagare, muhamagara aza dusaba imbabazi. Icyo kintu ugiye kuba wakora ni icyanyacyo." Akavuga ati: "Tunywemo, tunywemo, ndaje muhamagare." Kandi umukobwa we yirukanse agiye kureba uwahoze ari umukunzi we ko agiye kuba yakora ubukwe. Ubwo bakavuga ati: "Reka, reka, twebwe twinywere, uhita umubwira aza dusaba imbabazi." Umukobwa we kubyizera byamunaniye ko Ru agiye kuba yakora ubukwe, kubyizera byamunaniye. Ubwo yafataga telefone buri kanya avuga ati: "Si ibi ni byaba ari ibya nyabyo cyangwa ndimo ndarota, ndimo ndarota?" Ubwo yatangiye kuba yahamagara Ru. Dore Ru yarara aho ngaho ategereje umugeni we w'ubukwe nyine bugiye kuba bwarimbanya, niba butanabaye bagahita bamubwira ati: "Ye mukiriya wacu, umuntu uri muri homaho wamuhaye agahenge, iko bidakunze kuba byahura, wamuhaye agahenge." Ubwo nyine za njajwa zo kuri MTN zatangiye kuba zamubwira: "Tumva nkubwire wowe, uwo muntu uri muri homaho mureke wenyine, muhereza agahenge, agiye kuba yakikorera ubukwe utamurogoya. Hoshi hoshi tomanyira." Ubwo akagumya agerageza avuga ati: "Si uyu muntu bitebye, bitebye ko atarimo aramfata, katarimo aramfata, ubwo undi muhungu se yamufata gute kandi agiye kuba yakigira mu kwa buki?" Undi akagumya avuga ati: "Se ni ukubera iki Ru adashaka kuba yamfata? Reka njye kumushaka, ikizaba nzanywa umuti, reka nirukanka." Ubwo Ru nuko nguko we yanze kuba yamufata, ahubwo na telefone ahita ayibika, avuga ati: "Ngewe urambabarire, njye ngufata mu buhe buryo, mu ruhe rwego ngufata, byagenze gute ngewe ko narakaye?" Ubwo agatangira kuba yavuga ati: "Kuba narababaye, narababaye bihagije. Rero sinumva ko hari ikindi kintu cyaba cyaduhuza. Reka, reka, wavuye mu buzima bwanjye, niyo nzira nziza wafashe kandi niyo yambereye nziza kuri ngewe." Uwo ni umuhungu, nibyo bintu arimo aravuga, avuga ati: "Kuba waramviriye mu buzima ni inzira nziza, ni amahitamo meza wahisemo. Rero ni ibintu byo kuba nakunda, nkabikunda, nkabyishimira." Tayari aho ngaho hari ubukwe burimo birajya mbere, babukorera aho ngaho, gake gake, pole pole, ubukwe bugiye kuba bwaba, ugahita umenya ko ari ubukwe bw'abantu batarimo barikoraho, pole pole, gake gake, gake gake. Ariko uriya mukobwa ari we Ruwa agiye kuba yaza ngo kuba yabibishya. Ubwo umugeni arimo aramanuka, pole pole, gake gake, yimanukira, yimanukira. Nuko nguko arimo aramanuka aza agiye kuba yashyingirwa, nawe akajya mu rugo nk'abandi bose. Ngo yamaze imyaka ategereje uriya musore, ariko Imana nyine n'ubundi isubiriza igihe. Igihe cyari kigeze ngo babe bakora ubukwe. Nubwo umusore yari yarakoze ubukwe mbere, ariko umukobwa ntiyigeze abitindaho cyangwa ngo abe yazuyaza kuba yamwemera, we yari yaramukunze. Dore nuko nguko yamanutse avuga ati: "Muvandimwe, ibintu byose bimeze neza." Ubwo nuko nguko nyine umukobwa kuba yamwita nyine ko ari umukunzi we ni ikintu kirimo kiramugora. Yatangiye kugenda avuga ati: "Nyuma na nyuma, umuvandimwe Ru, tugiye kuba twakora ubukwe, mbega ibintu byiza." Uwo ni umukobwa, nibyo arimo aramanuka yitekerereza. Yari amaze igihe kinini ategereje uno musore ko yazaza mu buzima bwe, none igihe kirageze ngo abe yakora ubukwe nawe. Ubwo umuhungu nawe agatangira kuba yavuga ati: "Ubu noneho ngiye kuba naruhuka, nikorera ubukwe na wani, tugende tubeho ubuzima bwanjye. Uyu nguyu ari buza kuba umugore wanjye, nicyo kintu cyiza ngiye kuba nakora mu buzima bwanjye, ngiye kuba nagumana nawe." Reba, ni bya bindi bavuga ati: "Ntukicuze mu buzima bwawe ibintu uba wakoze." Ariko umusore kwicuza arimo aricuza kuba yarabonanye n'uriya Ruwo wamutengushye akamuhemukira mu buzima bwe, nicyo kintu aba arimo aricuza. Ubwo batangiye kuba bavuga ati: "Yewe Miss Wani we, ese urifuza ko Ru yakubera umugabo? Ibyo bintu urimo urabyifuza, cyangwa utubwire niba utarimo uranabyifuza?" Tumubwire basubiyeyo. Umukobwa aravuga ati: "Ndabyemera, nahakana nshingiye kuki? Ibyo rwose ndimo ndabyemera 100 ku rindi, 10 ku kandi, 5 ku kandi." Abandi bagakoma mu mashyi ati: "Kaci kaci kaci, ibyo ni byiza." Ubwo bagatangira no kuba babaza ati: "Mr Lu, urimo urabyemera ko Wani yakubera umugore? Tubwire niba utarimo uranabyemera, ntago ari itegeko kuba mwashyingiranwa mutabishaka." Nawe abaciye agasheni yigendera. Umusore barabimubajije, baramubwira ati: "Banza umpereze impeta ahangaha. Ibyo ngibyo urimo urambwira ndabyemera ari uko namwambitse impeta. Ngewe urimo urantindira, urajya kubimbaza se uno munsi wageze njye ntabizi ko ari umunsi wanjye ngomba kuba nacyura icyana mu rugo?" Ubwo ni uko nguko yitegereje umukobwa, aramwitegereza, aramwitegereza, undi ahita avuga ati: "Ndabyemeye, ndabyemeye ukambera umugore, ndabyemeye, ntago nzuyaza." Tayari dore abandi nabo barareba, barareba, baritegereza ati: "Ye, agiye kuba yayimwambika se, agiye kuyishyiramo?" Umukobwa yaje yirukanka cyane, dore ngo araza yirukanka cyane ati: "Hoya, njye ntago mbyemera, ntago mbyemera." Ubwo abandi bose barahindukira bavuga ati: "Iki, ibyo ni ibiki birimo birabera hano mu bukwe? Ubu bukwe se bugiye kuba bwaberamo akahe gatogo?" Umukobwa yaje atera intambwe avuga ati: "Njye ntabwo ndimo ndabyemera, ndimo ndabihakana." Babuvumbye n'ababutashye bose batangira kuba bavuga ati: "Ye, uriya se watewe n'ibiki?" Ubwo yaje yihoma ku muhungu amubwira ati: "Ru, ni ukuri, ni ukuri, gute bino bintu wabikora? Ibi bintu wabikora ushingiye ku ki? Reba imyaka yose dukundanye, uri impumyi, none ubitesheje agaciro, urantaye, uragiye, ugiye kuba washyingiranwa n'undi mugore. Ibyo ni ibiki ugiye kuba wankorera?" Undi akamubwira ati: "Wandekuriye umugabo, ko abagabo babuze, abagabo barahenze." Undi ubwo ngubwo agatangira kuba yamubwira ati: "Umugabo wanjye yasize aguhaye divorce, kandi nawe niwe wayisinyeho ko mukoze divorce, bite byawe?" Umukobwa atangira kuba yamubwira ati: "Kariya ni agatego yanteze, ngewe ntabwo nigeze nsinya, yaranteze ngo ngewe nsinye, ntabwo ngewe nashakaga kuba nasinya, nibyo yanteze kugira ngo agende ahubwo, bite byawe?" Ubwo yamurashe n'urushyi ararumukubita, atangira kuba yamubwira ati: "Se wowe gute urimo uramukubita urushyi?" Undi atangira kuba yamubwira ati: "Ibintu yakoze nabivuge se? Urareba ukuntu yantega agatego nka kano, wowe ugashaka kuba wagenda, nta n'ijambo na rimwe washaka cyangwa se washobora kuba wavuga hejuru y'ibintu byose wakoze kugira ngo ube washyingiranwa n'uno mukobwa. Ni agatego cyangwa se ni ukuntega ngasinya ibintu ntabishaka." Umuhungu atangira kuba yamubwira ati: "Ariko wikigira nk'umuntu uri aho ngaho urimo urarengana. None se wigeze, ntabwo wigeze ubona ariya mafoto nari nashyize muri ziriya mpapuro za divorce? Biriya byose ntabwo wigeze ubibona, ko uba urimo urigira nkaho utabizi?" Undi akavuga ati: "Amafoto? Ayahe mafoto se?" Dore hawe nawe ngo arahita ahagera yirukanka cyane muri bwa bukwe. Ubwo yaje avuga ati: "Se we Ruwo, uri mu biki? Urimo urakora iki ahangaha?" Ubwo n'abandi bose barakebuka ati: "Se ubu bukwe bwo noneho twatewe n'ibiki, ko mbona amadayimoni yinjiye mu bukwe bwacu, ibirori bikaba bigiye kuba byapfa? Twatewe n'ibiki?" Ubwo yaje amubwira ati: "Ruwo, ndimo ndakubaza ko ushaka kuba wateza ibibazo mu bukwe bw'abandi. Urimo urashaka iki kandi baraguhaye divorce, mwarakoze divorce? Ibi ni ibiki? Urimo urashaka kuba wakora iki mu bukwe bw'abandi kandi divorce yarasinyweho? Bite byawe?" Ubwo yatangiye kuba yamubwira ati: "Ibyo ngibyo ni ibiki? Ibyo ni ibiki? Uyu nguyu ni ex wawe, ntago akiri umugabo wawe. Bite? Kuki urimo uramwihomaho?" Ubwo umukobwa akamubwira ati: "Ngiye, ndekura, ndekura, ndekura." Ubwo yatangiye kuba yavuga ati: "Niko muvandimwe, hawe we, none se hari ikindi kintu narenzaho cyangwa se we warenzaho ku bintu maje kuba navuga? Wowe iby'amafoto ntago ubizira?" Ubwo umukobwa yatangiye kuba yamufata amubwira ati: "Yewe Fange hawo, urabizi iby'amafoto, ngo amafoto yari ari muri divorce? Hari ikintu ubiziho wowe ra?" Umuhungu kandi twabonye yarigeze kuba yayatsimba. Umukobwa yatangiye kuba yamubaza niba yarigeze kuba yayabonaho, kandi umusore yarayasize. Undi nawe yarabyemeye ati: "Narayabonye, narayabonye, yari ari muri divorce, mu bipapuro bya divorce narayabonye. Ngaho ndekura, ndekura, ndekura." Amafoto arimo ukuntu turimo turagenda twegerana, ukuntu umubiri ku wundi turimo turagenda twikorera utuntu twacu, nibyo bintu birimo. Ngaho ndekura, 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 mbanza nyakwereke. Abandi bo mu bukwe bashaka kuba baburangiza kare, ariko aba bo barimo barababuza. Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Se ayo mafoto ni gati ikinyereka ukuntu ameze?" Undi akavuga ati: "Se uyobeye ibintu twabaga turimo? Reka nyakwereke, nta birenze." Ubwo abandi bakavuga ati: "Se biriya bintu ni ibiki? Turabyita ngo iki we? Ko bagiye kuba batwangiriza ibirori, bariya bantu bagiye kuba batwangiriza ibirori pe." Ubwo umusore yakuyeyo amafoto, agatangira kuba yavuga ati: "Ukuntu buri munsi twabaga turimo turitwara, uzi uko uriya mugabo yabaga arimo arabifotora we? Dore ukuntu twabaga turimo turagenda twishimana, dore ngibi, birebe, byitegereze, bino bihe ndanabikumbuye." Umusore nta muco agira, nta disipurine agira. Yatangiye kuba yamubwira atakira: "Abanza urebe, witegereze ibihe twabaga turimo, byose biri mwaha ngaha." Tayari dore ngo arahita ayafata, akayanaga mu birere, akayanaga mu bicu. Umukobwa dore yararebye amafoto, yari amafoto menshi umusore yasize yempurimye, arayabasigira. Dore yose yayazanye, ayamunagira ku bukwe, cyangwa se mu bukwe bw'abandi, amubwira ati: "Ngakira, yitegereza uyarebe. Hari ikindi kintu se ushaka kuba wareba?" Abari aho ngaho mu bukwe nabo batangiye kuba bareba ibirori bibiri birimo birabera mu kirori kimwe. Bose batangiye kuba bareba umukobwa, akavuga ati: "Hoya, hoya, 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 ibi bintu ntabwo nabyizera. None se ano mafoto mushaka kuba mwavuga ko ari byo ru? Ni ukuri, hoya, hoya, ibi bintu hawe yakoze ni iby'ahashize, ntabwo byakabaye ari ibyanyabyo, ntabwo wakabigize impamvu yo kuba wantererana rwose ngo ukore ubukwe n'undi mugore." Ubwo umukobwa yatangiye kuba yavuga ati: "Banza urebe, abantu bose barimo baratureba, wakisubiyeho ukareka kuba wakora bino bintu." Ariko umuhungu akamubwira ati: "Ibyo ntabwo mbishaka, ntabwo nshaka kuba nabikora. Ndagira ngo mbe nakubwira ati ntabwo nkigushaka mu buzima bwanjye. Tomanyira, tomanyira, wamfatiranye kuko nari impumyi, ukankoreresha ibintu byose ushaka kuko ntarebaga. Ariko ndagira ngo mbe nakubwira ati byose birarangiye. Ibyo ntabonye ntabyo nabonye, ariko ibyo nabonye narabibonye, ukuntu wirirwaga n'uno mugabo, mwirirwa mwidagadura. Nta kindi kintu ngiye nakubwira nkeneye kuba nareba, nta kintu ntabonye. Ibyo ntabonye ubwo nyine ntabwo biri muri ayo mafoto. Ngereka mbe nakubwira ati ntabwo nshaka kuba naguma ntongana nawe. Igenda wibereho ubuzima bwawe wisanzuye, uri umugore mwiza, ntabwo uzabura undi mugabo, kandi ndabona n'uwo nguwo n'ubundi muri kumwe n'umugabo. Igenda mubane mwishimane, ndabizi ibintu bizabamo neza." Ubwo umugore akamubwira ati: "Hoya, hoya, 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 ibyo wibikora." Ubwo abandi bagatangira, ubwo ni papa w'umusore, akamubwira ati: "We Ruwo, ndekera umuhungu wanjye. Umuhungu wanjye yaragufashije, niwe watumye aba impumyi, ariko ibyo ntiwabihaye agaciro, ahubwo wakoze ibintu byose washakaga." Umutima wahise utangira no kuba wamurya, yaravuze, aravuga. Ubwo ngubwo batangiye kuba bavuga ati: "Ngo iki muzeyi, bimeze neza muzeyi?" Ubwo akavuga ati: "Njye nta nubwo nshaka uwo mukobwa mo hano muri buno bukwe, uwo nta muntu murimo. Umuntu baramwitangiye, none n'ibyo ngibyo umwituye? Uri umuntu nyabaki? Uri umuntu nyabaki? Umuntu wakwitangiye bene kariya kageni akaba yakuramo ubuhumyi, ariko ntumukunde cyangwa se ngo umwiteho? Nuhoshi, nuhoshi, igenda." Ubwo ni uko nguko barebye, abari aho ngaho bitabiriye ubukwe barareba, batangiye kubavuga ati: "Si uno mukobwa ni uko nguko ameze we? Niba ari ibyo ngibyo, natuvire mu bukwe, twikomereze ibirori byacu, asohoka agende. Ahubwo tugize ipfunwe kuba witabiriye buno bukwe. Ubu se nta kimwaro ufite ra kuba uri aha ngaha? Nta kimwaro ufite?" Bagiye bamushomba umunwa, bamujomba umunwa ati: "Wowe genda, nuhoshe ibyenda we, nta muntu ukurimo. Ni ukukubona urimo uragenda wigira gutyo, kandi nta muntu n'umwe ukurimo." Undi agatangira ati: "Se wabitekerejeho neza, wanyumvishije ru? Ese urimo urantekerezaho? Basi urimo uratekereza iki? Wanyumvishije, wanyumva?" Ariko umusore we yari yaramukunze, akamubwira ati: "We, vayo ahangaha, va ahangaha, witeze umutekano muke hano mu bukwe bw'abandi, vayo tugende, witeze akaduruvayo." Undi akamubwira ati: "Wandekuye?" N'urushya akarurya, amubwira ati: "Ndekura, ibyo ngibyo birakureba." Ubwo agatangira ati: "Iki iki? Gute watinyuka kuba wankubita wowe? Wowe uratinyuka kuba wankubita imbere y'abantu aha?" Undi akamubwira ati: "Se nyine ntabwo urimo urabyumva? Ahubwo nanagukubita n'urundi urebye nabi. Ntabwo nshaka ko ruyancika, ntabwo nshaka ko rwose ari buncike." Ubwo ruwa akirebera umugore we wani bagiye kuba bakora ubukwe. Ubwo ni uko nguko umukobwa yatangiye kuba yavuga ati: "Byose ubundi ni uko nakwizeye, narakwizeye cyane, nguhereza ibintu byanjye byose, hafi ya byose by'agaciro, ariko ntiwigeze ubiha agaciro." Agatangira kuba yakegera aho ngaho ati: "Ndabiketse. Ni byiza cyane ubwo urimo urabikeka." Ni ukuri cyane, kandi ibyo uvuze ngiye nzakubera umugabo mwiza. Ngwino twitahire, tureke kuba twateza akaduruvayo mu bukwe bw'abandi. Ngwino tugende rwose, ngwino se tugende. None se njye ntabwo nguhagije? Ushaka kuba wakongeraho na ru? Njye njyenyine mba numva mpagije, ariko birantunguye kubona ushaka kuba twese watugira abagabo bawe. None se ugamije iki? Ubwo akamubwira ati: "Wa kigoryi we, gera hirya, mva impande, mva impande, mva impande, wa kigoryi we, urimo urashaka kuba wateza ibibazo ahangaha." Ubwo ni umusore nyine arimo aramubaza ati: "Ubundi murimo murashaka kuba mwateza ibihe bibazo ahangaha? Ndagira ngo mbabwire, ntabwo nshaka kuba nababona ahangaha hejuru. Mumanuke munuba mwatashye ubukwe, namwe mwicare nk'abandi, ariko mugende." Ubwo umukobwa agatangira kuba yamubwira ati: "Waretse nkagusobanurira, waretse nkagusobanurira. Uyu hawe urimo urabona ahangaha niwe muntu wantoteje, arantoteza, arampatiriza ngo tube twakundana cyangwa se tube tujyamo, ariko ngewe namukunze cyangwa se twabanye ntamukunze. Niwe muntu wenyine nakunze nubwo yankoresheje amakosa. Ndagira ngo ube wambabarira, wambabariye koko." Umuhungu akamubwira ati: "Wandekuye ahubwo ari wowe we wambabariye." Ubwo akamubwira ati: "Ibyo wakoze warabikoze, kandi nta n'imbabazi naguhereza, ntukwiriye imbabazi." Umukobwa agapfukama avuga ati: "Wampaye imbabazi koko, wampaye imbabazi Ruwo, nako Ru, ndakwinginze wampaye imbabazi." Ubwo Ruwo yagiye hasi atangira kuba yakishinza amakosa cyangwa avuga ko amakosa yose ari aye, ariko arimo arasaba imbabazi. Ubwo akavuga ati: "Wambabariye koko, ni ukuri, ngarukira twongere twibanire, turi kumwe. Siko bimeze se? Wanyumvishije, wanyumvishe, wanyumva?" Dore umukobwa yatangiye kuba yasaba imbabazi avuga ati: "Ngwino tujyane, ni ukuri ndakwinginze, wanyumvishije, wanyumvishije." Umuhungu akavuga ati: "Umva se, ni gute watinyuka kuba wavuga ngo ngiye dusubirane, ngo tube turi kumwe, hejuru y'ibintu byose wakoze, wo kongera kuba wambwira gutyo?" Undi akavuga ati: "Se nyine ko amakosa ndimo ndayemera, wanyumvishije, wagerageje ni ukuri ukanyumva, wanyumvishije? Ni ukuri ndagusezeranya ko biriya bintu byose byabaye nta na kimwe kizongera kuba cyabaho, ndimo ndagusezeranya, nyumva." Umuhungu akavuga ati: "Iki? Ngo amasezerano cyangwa se ngo urimo uransezeranya? Ibyo ngibyo n'ubundi wari warabinsezeranyije. Hanyuma uribuka ibintu byose wagiye unsezeranya si igihe nkimara kuba naba impumyi? Wari waransezeranyije ko nta na rimwe uzigera umva iruhande ko ugiye kuba wambera ijisho, ariko ibyo wankoze bitewe ipfunwe n'ikimwaro, warangambaniye wa mugambanyi we. Njye rero ni gute nakongera kuba nasubira mu rukundo nawe? Reka reka, iryo ni ikosa, sinasubira mu rukundo nawe. Tayari, reka reka, mva impande, ndakwiyamye, ndakwishwituye, reka reka reka, mbabarira ahubwo, reka nikorere ubukwe n'ikidomange cyanjye." Ubwo agatangira kuba yamubwira ati: "Rata, uyu munsi tugiye kuba twakora ubukwe, nta wundi muntu nshaka ko atwangiriza ibirori, tugiye kuba twakikorera ubukwe, mugeni wanjye." Ubwo niko yahindukiye aramwitegereza, aramubwira ati: "Umva nkubwire, we mwebwe mushaka kuba mwatwangiriza ibirori, byakabaye byiza babafashe bakabakura ahangaha, nicyo kintu cyiza." Ubwo hari abaje birukanka cyane ati: "Kuba habakura se? Abangaba ntago batunanira." Ubwo undi agatangira ati: "Ru, waretse kuba wakora bino bintu?" Ubwo ni uko nguko bamubwiye ati: "Vayo we, tukujyane, nta kamaro ufite ahangaha, sohoka, agenda." Ubwo umukobwa bamujyanye utyo amaguru adakora hasi, bamubwira ati: "Toma nyira, sohoka, sohoka, sohoka." Idore ngo baramufata bakamusohora bakamujyana, tayari hanze, kwa heri. Abandi bikorera ubukwe. Ubwo nuko abandi batashye, atangira kuba yamubwira ati: "Wa kigoryi we, incyara zirya, incyara zirya." Nta wundi utima yamukubita atari hawo. Agatangira kuba yamubwira ati: "Ni ryari sinakubwiye ngo ugerageze kuba waharekera kuba wavuga buriya bugoryi bwawe kugeza aho badusohoye kuriya nk'imbwa? Urareba ukuntu ubu unsebeje, urareba." Umukobwa nyine batangiye kuba bamubwira: "Turareba ukuntu ubu unsebeje." Agatangira kuba yavuga ati: "Reba ibintu hano byose wahakoreye, none urimo uravuga ahangaha, banza urebe ibintu byose wakoreye ahangaha, bariya abantu bose uba watumiye, biriya si amafaranga uba urimo urangiza?" Undi agatangira ati: "Ngo iki? Ntugafate ibintu nka biriya by'amafuti ngo bigire ibintu birenze, kandi umaze kuba wakora ibintu birenze aribyo turimo turavugaho, ugafata utuntu tw'amafuti nka turi ukatugira ibintu birenze. Biriya byose ninjye wabiguze, ntabwo wigeze ubigura, urimo urabyumva neza? Ahubwo wowe mbwira, ni gute wifata ngo ugiye kuba wakangiza ubukwe bw'abandi? Ubundi ushira isoni? Uba wabitinyutse ute kujya mu bukwe bw'abandi ngo ugiye kuba wabwangiza? Uba wabikuye hehe?" Undi akavuga ati: "Ngewe nagiye kuba nabyikorera ubwanjye, ahubwo ndimo ndibaza impamvu waje nk'umusazi, wigira umuntu wa danger wa cyane, uza mu bukwe butari ubwawe utanatumiwemo, ukaza wigira nk'aho uri uwa danger, kandi nta mubano n'umwe ufitanye na Ru, nta hantu muhuriye usibye kuba wakigira uwa cyane. Hagati aho ngaho ndagira ngo nkubwire ngo ndashaka kuba nakora divorce nawe." Undi akavuga ati: "Iki? Ngo gukora divorce nanjye? Ibyo se ni ibiki? None ubikuye he? Ukuye he gutya gutya? Urimo urambona, uri kubona mwaye ngiye ku buryo ngiye nakora divorce nawe? Hoya, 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 ibyo ngibyo ntabwo wabikora, ntabwo wabikora, kuko ndamutse ngiye wahura n'igihombo. Nta wundi mugabo wazabona kuri ino si ya Rurema wakwitaho nk'ukuntu ngiye nkwitaho. Ntabwo uba urimo urambona se ngewe ko ngewe nshobotse? We wishaka kuba wakigira nkaho utankeneye, kandi ndabizi urankeneye 150% urankeneye, ariko ntabwo urimo urabyumva." Undi akamubwira ati: "Hawe, ubundi uri ikigoryi." Agiye kumukubita urushyi, aramufata, amubwira ati: "We sigaho, sigaho, gute watinyuka kuba wakora bino bintu ngewe unkubita?" Ubwo yahise amubwira ati: "We hoya, hoya, ntago wankubita ngewe, n'undi munsi utazongera kuba wakirega. Ndagira ngo nkubwire, we utazongera kuba wagerageza kuba wankubita, kuko njye ntago wambasha, tugiye mu mitsi ntago wabikora." Umugore ariko yahise avuga ati: "Mana yanjye, ndimo ndumva mu nda harimo harandya, mu nda harimo harandya, nkubise inda ku ntebe." Ubwo akamubwira ati: "Hawe we, mu nda harandiye, nkubise inda ku ntebe, ntabwo urimo urabyumva se ko nshaka kujya kwa muganga?" Undi akamubwira ati: "Nyine wishaka kuba wanyereka intege zawe nkeya, kuko ntaza kuba nakumugaza mu gihe urimo uranyereka intege zawe nkeya. Urimo urabyumva neza? Njye wishaka kuba wantera impuhwe, ntabwo ndi wa mugabo wawe wirirwaga ubwira ati 'Ndarwaye, ndarwaye,' ngo agahita akujyana kwa muganga. Iyo miteto yisubiza aho uyikuye, ngewe si uko nkora, si uko nkora." Umukobwa akamubwira ati: "Hawo, ndakwinginze, mfata unjyane kwa muganga." Umukobwa ariko ibyo ari byo byose ashobore kuba ababaye, kuko ngo akubise inda ukuntu uza nyine ku ntebe. Umuhungu yaramubwiye ati: "Reka, reka, shamba barira, ndekura, ndekura." Undi akamubwira ati: "Wamfashe ukanjyana kwa muganga." Dore umukobwa ngo aratangira kuba yagira undi baramuhamagaye, avuga ati: "Reka niyitabire telefoni. Ibyo ni ibiki urimo urambwira? Ni ibiki urimo urambaza?" Ubwo nuko nguko yatangiye kuba yavuga ati: "Se man, icya gitaramo tugende tukijyemo man, ko numva ndi muri haso noneho? Yiguse mbwira rwose niba hafunguye, ngiye kiriya gitaramo tukijyemo, tugende tukizihize, nanjye ndaba mpari nijoro, inze tukanyuke, tukanyuke." Dore umugore arimo arataka ko arwaye, undi we arimo arapanga ibitaramo. Ubwo akamubwira ati: "Se urimo uranyumva? Yewe, urimo uranyumva?" Undi akamubwira ati: "Ibyo ntabwo mbyitayeho, ngiye kuba najya kuba nareba abashuti banjye, tugende tujye kuba mu bitaramo, tugende tujye muri after party. Ibyo ngibyo rero hagarika kuba wakigira gutyo unyikinaho, ngo ibyo ngibyo ntabwo bindeba. Urimo urabyumva neza? Wigiraho, winyigiraho ngo ngewe ngo unteye impuhwe, ngerekana igendera." Umukobwa yaravuze ati: "Hawu, waretse kuba wagenda, undi yifitiye igitaramo cyangwa ikirori agiye kuba yajyamo." Umukobwa yavugaga ati: "Ndirimo irandya, irimo irandya cyane, sumbaza ikintu kimbayeho, ntumbaze ikintu kimbayeho." Akubise inda ku ntebe, ubwo ngubwo n'amaraso yatangiye kuba yaza gake gakeya. Nkubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Nusanga utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire uko ino video uri kuyibona. Iramutse iri kugushimisha, ntiwibagirwe kuba wakora kuri like." Umusore we twasize amaze kuba yagenda yirukankira, avuga ati: "Uwo nguwo si ngewe wirirwa atunda abarwayi abajyana kwa muganga, si nd'ambulance, ngiye nigiriye mu gitaramo, mu kirori kihimbanyije kigiye kuba cyaba rino joro. Reka nigendere, wowe ibyo birakureba, birakureba." Dore umukobwa ngo arasigara aho ngaho, ntawe uri bumufashe, ntawe umureba. Dore yatangiye kuba yakikuruza ngo abe yareba niba yafata no kuri telefoni ye ngo abe yahamagara tayari. Dore nuko nguko yihutiye kuba yafata telefoni ngo abanze abe yahamagara, basi arebe ko bamufasha nyine, akaba yahamagaza ubufasha ngo arebe ko baza kuba bamufasha. Ariko ntumbaze ngo biratanga iki cyangwa se biraza kuba byakora iki, biraza kuba byakurura iki. Ubwo hari uwo yatangiye kuba yamubwira ati: "Ndikumva mu nda harimo harandya, ni ukuri se wamfashije ukanjyana kwa muganga? Wamfashije ukanjyana kwa muganga?" Ubwo ni uko hari undi arimo arandikira, akamubwira ati: "Mfite ibintu byinshi ngiye kuba nakora mu rugo, kandi umenye ko ngewe ndi umugeni." Ntago naza kuba nagufata, ubwire umugabo wawe aze kuba yagufata, ngewe mfite umugore ndimo nditaho. Nicyo kintu cyaba cyiza. Ubwo ngubwo yari arimo arandikira Ru, kandi Ru yifitiye umugore, bibereye mu kwezi kwa buki. Ubwo nyine yaramubwiye ati: "Ngewe nifitiye ibintu byinshi ndimo, ijyane kwa muganga cyangwa ubwire umugabo wawe aze kuba yakujyana, ngewe umbabarire unkure mu mibare yawe urimo uratera." Dore umugore ngo aratangira no kuba yazungera ibintu, ukamenya ko birimo biragenda bimucanga, bimurenga gake gake, pole pole. Dore ubwo ngubwo yatangiye kuba yakibuka ukuntu Ru yazaga yirukanka cyane amubwira ati: "Ruwo, yewe Ruwo, umeze neza cyangwa umeze nabi? Mbwira ukuntu uri kumuriyumva." Ubwo agatangira kuba yamubwira ati: "Ru, ni ukuri ndimo ndumva ntameze neza. None se uragarutse?" Ubwo yatangiye nyine kuba yakimajina umuhungu yagarutse, akamubwira ati: "Cyane rwose ndagarutse. Ni hehe urimo urababara? Ni hehe urimo urababara? Nakubwiye ko isaha cyangwa se igihe uzaba unkeneye nzaba mpari. Ngwino nkujyane kwa muganga, ngwino nkujyane kwa muganga." Ubwo umusore nyine nako umukobwa yatangiye kuba yakimajina umuhungu ari we waje kuba yamufata ajya ngo amujyane kwa muganga, agatangira kuba yavuga ati: "N'ubundi nabikekaga ko utansiga, nabikekaga, nari mbizi ko utansiga. Ahubwo urakoze cyane kuba rwose ugarutse." Umusore nyine agatangira kuba yamubwira ati: "We ntukagire ikibazo, umugore wanjye, wowe uri umugore wanjye, ntabwo nagutererana, uri umugore wanjye, ntukagire impamvu cyangwa se impungenge, nta kintu na kimwe kibi cyakubaho mpari. Ngwino nkujyane kwa muganga, tugende, tugende, uba uri kumwe nanjye, kandi ibintu byose biraza kuba byamera neza." Uwo ni umusore nyine cyangwa se umukobwa urimo urabyimajina umusore ari we umugiye kumujyana kwa muganga. Ubwo yakangutse yisanga kwa muganga ari hari gake gake. Ubwo yaravuze ati: "Ru, Ru." Yabyutse ahamagara Ru, azi ko ariwe wamuzanye kwa muganga. Yatangiye kuba yakikora avuga ati: "Ru, yewe Ru." Akazamura akaboko avuga ati: "Ru, waje ukandeba, waje ukandeba." Ibyo byose nibyo arimo arimajina umusore arimo aramufata, cyangwa se ubwo nawe arimo aramufata, akavuga ati: "Aramufashe, aramufashe." Kumva abyutse yafashe ubusa. Ubwo yarakanuye arareba ati: "Mfashe ubusa, mfashe ubusa, bishoboka gute, bishoboka gute?" Ubwo niko yarebye kwitegereza neza, dore ngo ari kwa muganga. Ibintu biratangaje cyane. Dore ngo ari kwa muganga niho yabyukiye, kandi yari azi ko arabyuka ari kumwe na Ru, kandi ntabwo ari we bari kumwe. Naho shi natumanyire nagende niyegereye. Ubwo yarabyutse atangira kuba yakikanda avuga ati: "Mana yanjye, mu nda haracyarimo harandya, nta kintu kigeze gihinduka, mu nda haracyarimo harandya pe." Ubwo ni umukobwa nyine, nibyo bintu arimo aravuga ngo mu nda haracyarimo haramurya, akavuga ati: "Se ubundi ndimo ndarota? Izi ni inzozi ndimo ra? Hano nahageze gute? Hano nahageze gute? Rusi ari hehe ko nabonaga yagarutse? Byaba bigenze gute? Byaba bigenze gute kugira ngo mbe namubura ko nari nzi ko yagarutse? Agiye hehe? Agiye hehe ko nakekaga ko yaba yagarutse?" Uwo ni umukobwa nyine, yatangiye kuba yavuga ati: "Ndamukeneye, reka mbe ngombe kuba namubona." Ubwo nyine yatangiye kuba yayoyoma ngo agiye kuba yamubona, kandi ntawe uhari. Yaravuze ati: "Reka mushake, ndabizi niwe wanzanye, mbanze menye ahantu ari, ndabizi neza niwe wanzanye, reka nze mbanze murebe." Tayari dore nuko nguko yabyutse avuga ati: "Reka mbanze murebe, ndabizi neza ni hano ari." Tayari dore bakanamutwereka, dore n'uwo aho yicaye, dore n'umukobwa nawe n'ibyo bitararimo. Wakibaza ngo yaje kuba yareba iki? Dore nawe arategereje, yicaye aho ngaho. Umukobwa yahise atangira kuba yavuga ati: "Ru, yewe Ru." Umuhungu nawe ari aho ngaho ku bitaro, niho nawe yaje, n'umukobwa niho nawe ari. Niba ari we wamuzanye, niba byagenze gute, turaba twasobanukirwa. Ubwo umukobwa yatangiye kuba yahamagara ati: "Ru." Ariko Ru ari kure cyane, ntago ari aho hafi. Dore nuko nguko yaje yirukanka cyane ati: "Ru, nari mbizi ko uri buze kuba uhari, uri buze kuba wanzana, ni ukuri ni iby'agaciro, ndabishimye cyane kuba wanzanye hano kwa muganga." Ariko umusore we ari kure cyane mu bitekerezo, agatangira ati: "Si Ruwo, ni ibiki urimo uravuga ngiye ko ntarimo ndasobanukirwa? Ni ibiki urimo uravuga?" Undi agatangira kuba yavuga ati: "Nari mbizi ko utansiga, nari mbizi ko utansiga, none wagarutse kuba wandeba. Ni ukuri nari mbizi ko utagenda ngo unsige." Ariko umusore akamubwira ati: "Wandekuye washyano we, urimo urambaza iki? Wandekuye?" Umukobwa akavuga ati: "Iki? Uri mu biki wowe?" Umusore ni uko nguko yahagurutse amubwira ati: "We, bite byawe? Urimo urambaza icyo? Urimo uragerageza kuba wakora ibiki? Ni icyo ushaka? Ni iki kintu nshakaho? Urimo uranshakaho iki ko twabanye cyangwa se twakoze divorce? Ni iki kintu urimo uranshakaho? Ushaka kuba wagera kuki kugeza aho urimo uraza unyifatisha? Hari ideni ngufitiye ngo mbe nakwishyura?" Umukobwa ariko agatangira ati: "Yewe, yewe, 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 ni ukuri wakoze cyane kuri ibi bintu kuba wanzanye ahangaha, ariko amakosa ni ayanjye. Ndimo ndayishinza, ndimo ndishinza amakosa yose, kandi ikintu cyose wambwira nacyumva. Amakosa n'ubundi ninjye wayakoze, ariko ndagira ngo mbe nayasabira imbabazi, noneho mbe nagusezeranya ko nta kintu kibi nzongera kuba nakora, ko ibintu byose ngiye kuba nakora ari ibintu bya nyabyo. Ngiye nshaka kuba nagusezeranya, nkubwire ko byose ibintu ngiye kuba nakora ari ibya nyabyo." Ariko umuhungu yaramubwiye ati: "We, wandekuye? Ibite byawe? Urimo uranshakaho iki? Ni iki kintu urimo uranshakaho? Njyewe ndagira ngo mbe nakubwira ati njyewe habuze gatoya ngo unyicire ubukwe, ariko singiye kuba nagucira urubanza kuri ibyo bintu wakoze. Noneho ndagira ngo nkubwire ko ntakigukeneye. Urimo urabyumva neza? Ntabwo nkigukeneye iruhande rwanjye, no kuba nakubona byonyine n'ubu ngubu birimo birandya." Undi akavuga ati: "Kubera iki? Kubera iki wavuga gutyo? Kubera iki utagishaka kuba wambona? Ntabwo unyitayeho, ntabwo unyitayeho." Umusore akavuga ati: "Uyu muntu koko yampaye amahoro? Arimo arambaza iki? Arimo arambaza iki? Ubundi ni iki kirimo kiramuzana ahangaha? Yampaye amahoro." Agatangira kuba yamubwira ati: "Wanzanye hano kwa muganga, none reba ukuntu urimo uranyitwaraho nk'aho utankeneye, kandi uba uhangayitse ku bwanjye, uba uhangayitse, kandi urimo uritwara nk'aho uba udahangayitse." Umusore akavuga ati: "Wivuga ubugoryi, ariko waretse kuba wavuga ubugoryi ngo ngiye ngo mba mpangayitse? Ngiye se naza kuba nakureba mpuriye he nawe? Naza kukureba mpuriye he nawe?" Ubwo aho ngaho wa mugore we bakoze ubukwe, dore nuko yasohotse mwuko nguko aho ngaho mu bitaro nyine hari icyumba yasohotsemo. Umugabo nyine ukamenya ko ari we yari ategereje, yaje amubwira ati: "Chérie, ngwino, tambuka rata, wani we, tambuka, tambuka." Ubwo yatangiye kuba yamubwira ati: "Se umeze neza? Muganga akubwiye gute? Ni ibiki muganga akubwiye?" Ubwo yaramubwiye ati: "Muganga arambwiye ngo meze neza, ibintu byose bimeze neza." Ubwo niko yitegereje, yitegereza Ruwo, atangira kuba yamubwira ati: "Ruwo, kuri hano se bimeze gute? Ni iki cyabaye kuri hano?" Undi agatangira kuba yavuga ati: "Ase ibi bintu murimo ndabona ni ibiki? Ni ibiki murimo murashaka kuba mwambwira?" Ariko undi nyine agatangira kuba yareba, akibaza ati: "Se uyu nguyu we ni ibiki arimo?" Umukobwa akagumya avuga ati: "Ngwino aha ngaha, ni ukuri wishaka kuba wanyiba Ru ni uwanjye, wishaka kuba wamunyiba." Undi agatangira kuba yavuga: "Turi mu biki?" Ariko undi akavuga ati: "Hoya, njyewe wishaka kuba wansebya, uyu ni uwanjye, kandi nta n'ikimwaro mfite kuba navuga ko ari uwanjye, nta nubwo nzabyicuza. Ngwino chérie, chérie, ngwino, ngwino." Ubwo agiye kuba yamukubita urushyi, umuhungu aramufata, amubwira ati: "We, etoma nyeregera hirya, urimo urashaka kuba wanyanduriza ikote? Uzi ukuntu riba ryaduhenze, wowe ugashaka kuba wanyanduriza ikote?" Ubwo yatangiye kuba yamubwira ati: "Niko gute wowe bino bintu utarimo urabyicuza, ibyo kuba washaka kuba wantwara, ubwo nyine watwara undi mugore unsize?" Undi akamubwira ati: "Ariko ubundi ufite ikihe kibazo wowe? Egera hirya we, karashika gasiha, egera hirya." Ubwo ukamenya ko abaganga bahuruye, abantu bose bahuruye, barimo baribaza ibintu birimo birabera ahangaha. Umukobwa agatangira kuba yavuga ati: "Reba uriya mugore, nta nubwo ari mwiza, ntago yakakubereye umugore. Kuba nyine yakubera umugore ntago bikwiriye." Ubwo ngubwo bakamubwira ati: "Ariko ubundi ushaka iki? Wasaze? Ko twakoze divorce, bite byawe? Waretse kuba wakishanutsa mu bintu bitakureba? Twakoze divorce, ariko ndimo ndatungurwa no kubona ukuntu wishanutsa, wigira umuntu wa cyane. Bite byawe? Ushaka kuba wagera kuki? Ubu nguyu, uyu nguyu wani ni umugore wanjye byemewe n'amategeko. Ahubwo ndimo ndibaza, urimo urashaka iki ahangaha? Ni iki kintu cyaguhangayikishije cyangwa kirimo kiratuma usamara ukavuga ko ushaka kuba wajya muri ibi bintu? Ushaka iki? Ni iki kintu cyakuzanye hano kwa muganga? Kandi ubimenye ko atari nanjye wakuzanye aha kwa muganga. Ibyo urimo uraza unyitwaraho ngo ngiye nakuzana, mwakoze kukuzana hano kwa muganga, mpuriye he nawe ko ntigeze nkuzana njyewe? N'uwakuzanye simuzi, umushake." Undi akavuga ati: "Iki? Ngo ntabwo ari we wanzanye hano kwa muganga? None se nahageze gute? Nageze ahangaha gute? Ninde wanzanye? Ninde wanzanye?" Umusore nyine akamubwira ati: "Ibyo ni ibikureba." Agatangira kuba yavuga ati: "Hoya." Ndakeka urabizi ko ari we wanzanye hano kwa muganga. Agatangira kuba yabwira umugore we ati: "Rata chérie, reka twigendere, reka twigendere. Uyu nguyu ndabona utamenya ibintu arimo aravuga. Reka tube twakigendera, ntabwo nasobanukirwa ibintu arimo aravuga. Ngewe ntabwo ndimo ndabisobanukirwa, ntabwo ndimo ndabimenya ibintu arimo arashaka kuba yavuga. Namenye ibyiwe, nanjye menye ibyacu." Ubwo bagatangira kuba bamubwira ati: "Yewe mukobwa, ubu ngubu ngiye n'umugabo wanjye twari twazanye ahangaha kuba twagira utuntu tureba, tureba nyine utuntu duke dukeya, kuko narinje kuba nasezera hano ku kazi. Nanjye nakoraga ahangaha, narinje kuba nasezera hano ku kazi. Rero ubu ngubu muganga nyine nari maje no kuba nareba niba ntwite, arambwiye ati ndatwite. Rero wishaka kuba wakigira gutyo, rero siko bimeze se. Ntushake kuba wakigira nkaho urenze cyane. Wa mukobwa wa mazi yarenze inkombe, ibintu byarakurangiranye, byarakurangiranye." Ubwo ngubwo agatangira kuba avuga ati: "Bano bantu se ko numva barimo baranyigiraho nkaho batanzanye ahangaha? Ninde waba wanzanye aha? Ninde wanzanye ahangaha hano ku bitaro ko mbona bincanze? Kandi hawo ndakeka ko atari we wanzanye hano kwa muganga. None se ninde waba wanzanye koko?" Ubwo aho hari umuganga waje yirukanka cyane, atangira kuba yamubwira ati: "Ruwo, nari nakubuze cyane, nari nakubuze. Ngwino tugende, ni ukuri nyuma na nyuma ndakubonye. Nari nahangayitse. Ngwino tujye kuba twagukorera surgery, tukubage. Banguka uze tujye kuba twakubaga." Umukobwa byaramutunguye ati: "Bambage?" Ubwo n'umusore arabyumva. Umukobwa nawe atangira kuba yavuga ati: "Bambage bashingiye kuki se? Iyo surgery urimo uravuga ni ubwoko ki? Bambage mu buhe buryo? Ngiye ko ntarimo ndasobanukirwa." Ubwo yatangiye kuba yamubwira ati: "Dogiteri we, ibyo ngibyo urimo uravuga, ahubwo banza umbwire mbere na mbere, banza umbwire mbere na mbere, ninde waba wanzanye ahangaha? Ninde wanzanye ahangaha kwa muganga? Mbwira ni ukuri umuntu wabanzanye hano kwa muganga. Ibyo byo kumbaga byo bijyanye hirya. Kuko se si uriya ru waba wanzanye hano kwa muganga ra?" Undi yaramubwiye ati: "Hoya, ntabwo nzi umuntu waba wakuzanye, ariko ikintu banumvishije ni uko bavuze umuntu wakuzanye yaje avuga ngo ni umuturanyi wawe. Rero sinzi niba ari umuturanyi wawe neza, ariko yavuze ngo ni umuturanyi, ngo ni umuturanyi wawe, niwe wakuzanye, kuko niwe wahamagaye ambulance iza kuba yakureba. Rero umuturanyi wawe niwe wadutabaje, ambulance iba yakuzana kwa muganga." Umukobwa atangira kuba yababara ati: "Umuturanyi, umuturanyi?" Disi yari azi ko ari uno muhungu yabwiye, akaba yaje kuba yamureba, ariko yaramubwiye ati: "Reka reka, njye nza kukureba se uri zahabu, uri iki? Ngiye nza kuba nareba ngewe uzabaze. Ese uko nkora, mfite uko nkora, si uko nguko nkora." Ariko undi yaramubwiye ati: "Icyo si icy'ingenzi, icy'ingenzi ahubwo ni uko waza tukaba twajya kuba twakuramo iyo nda yawe yavuyemo. Inda yawe yavuyemo, ukeneye kuba waruhuka. Ngwino tube twajya kuba twakubaga inda yawe yavuyemo." Umukobwa ngo inda yiwe yavuyemo nayo yarumiwe, atangira kuba yavuga ati: "Iki? Ngo inda yanjye?" Ubwo ariko batangiye kuba mubaza ati: "Se basi nta famille yawe iri hano hafi, cyangwa se umuntu wo mu muryango wawe waba uri hano hafi ngo abe yaza kuba yakujyana, cyangwa se aba ari hano hafi akwitayeho?" Yatangiye kuba yatugira akavuga ati: "Inda yanjye se igiye kuba yavamo? Mana yanjye!" Ubwo umukobwa nyine batangiye kuba bamubwira ko umwana we yari atwite, niba mwibuka neza muri episode zarangiye cyangwa se twasoje, yari atwite, ariko ntabwo yigeze abibwira uriya mugabo babanaga w'impumyi ari we Ru. Ubwo nawe ari aho ngaho arimo arabyumva. Batangira kuba bamubwira ati: "Bakugejeje aha ngaha kwa muganga bakererewe. Rero ikintu kigiye kuba cyabaho, ihita umwana wawe ntabwo byabashije ko tuba twamwitaho. Umwana wawe tugiye kuba twamukuramo, ntabwo byabashije kuba byakunda ko aza kuba yabaho. Ubwo nyine nibiza no kuba ukuntu binakomeye, ushobora no kutazongera kuba wabyara indi nshuro, ushobora kuba ugiye kuba wasoza kuba wabyara kubera ko ibintu birakomeye." Ubwo wa mugabo bahoze bakundana nawe arimo arabyumva. Umukobwa yarumiwe, atangira kuba yavuga ati: "Hoya, ibi byose ni amakosa yawe, ibi byose ni amafuti yawe. Wanze kuba waza kuntabara, wanze kuba waza kuntabara. Wansezeranyije ko utazigera unsiga, none reba ibintu wankoreye, reba ibintu wankoreye. Umwana wanjye byakunaniye kuba wamwitaho, byakunaniye." Ubwo yatangiye kuba yabishinza Ru, amubwira ati: "Byakunaniye kuba wamwitaho." Ariko Ru akisekera avuga ati: "Si ibyo ngibyo ni ibiki?" Akamubwira ati: "Se ngewe kuba wabura umwana, ni njyewe ugiye kuba wabishinza? Ni njyewe ugiye kuba wacira urubanza?" Umukobwa agatangira kuba yakumviriza. Akamubwira ati: "Dogiteri we, mubwire, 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 mubwire nawe abyumve. Wenda ashobora kuba atarimo arabyumva ko yakererewe kuba banzana hano kwa muganga. Wenda ashobora kuba atarimo arabyumva ko yatinze kuba yantabarira umwana. Nawe bimusobanura abyumve, dogiteri we." Ariko umuhungu akirebera hirya avuga ati: "Uyu nguyu we yasinze icyangahe? Yasinze iki ku buryo ngiye arimo aranshinza kuba nanze kuba namutabarira umwana nkandi bite byiwe?" Akamubwira ati: "We, byose niwe wabiteye. Ibi bibazo niwe wabiteye, wanze kuba wantabarira umwana. Iyo uza kuba wahaba ukanzana kare, wakabaye wantabaye." Ubwo ngubwo muganga yatangiye kuba yamubwira ati: "Si uwo nguwo ari mu bantu bo muri famille yawe, famille bawe?" Ubwo nyine batangiye kuba bamubaza ati: "Uwo muntu nawe ni uwo muri famille yawe?" Ubwo atangira kuba yamubwira ati: "Se kubera iki watereranye n'umukobwa akaba yizanye hano kwa muganga? Ni ukubera iki?" Ubwo n'umukobwa nawe akavuga ati: "Ntago se arimo arabyumva ibintu muganga arimo aravuga? Ru ibi byose ni amafuti yawe. Wumva ibintu barimo barakubwira. Uwanyiciye umwana, uwanyiciye umwana, wanyiciye umwana." Ubwo umugore yatangiye kuba yabimushinza, ariko akamubwira ati: "Ru ndekura, mva imbere, mva imbere, ndekura, ndekura, ndekura." Umuganga nawe akavuga ati: "Si ibi ni ibiki murimo?" Ubwo yahise amubwira ati: "Dogiteri we, nawe ntabwo uzi ukuri, ariko reka mbe nashyira umucyo kuri bino bintu ube wabimenya impamvu mva n'imvano ya bino bintu byose. Uyu mukobwa urimo urabona ahangaha yari atwite umwana, ariko uwo mwana nta nubwo yari uwanjye. Umwana wari uri mu nda ntabwo yari uwanjye." Umukobwa yarabyibutse, arabyumva. Umuganga nawe ati: "Ngo iki? Ibyo bintu murimo muravuga se ni Igishinwa, ni Icyarabu, ni igiki iko ntarimo ndakimenya? Ibintu murimo muravuga ni ibiki? Ngo yari atwite umwana utari uwawe?" Undi akamubwira ati: "Se nyine ntabwo uba uzi ko ukiri impumyi? Mbere y'uko uba impumyi wegeze kuba wantera inda." Ubwo agatangira kuba yamubwira ati: "Reka, reka, njyewe ntabwo nigeze ngutinda mbere y'uko mba impumyi, kandi narabaye impumyi hashize imyaka 3 tubana. Se ubwo uwo mwana yari akiri mu nda?" Ubwo yatangiye kuba yavuga ati: "Hoya, reka mbe navugisha ukuri, ni uwahawo." Ubwo undi nyine akamubwira ati: "Se kubera icyo atakwitayeho hawo, kandi wumva ko nyine umwana ari uwe?" "Wagira ngo nkwiteho gute kandi umwana atari uwanjye? Sibye imiteto uhagaze, imiteto ufite, wagira ngo njye nite ku mwana utari uwanjye bite, mu buhe buryo?" Umukobwa nyine akigarura, akigarura, ibintu byamurenze, byamucanze. Ubwo umukobwa we bagiye kuba bamubaga, ariko bamubwiye ko ashobora kuba atazongera kuba yabyara. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati: "Si ibi bintu ni ukubera iki ibyakambayeho? Bino bintu ni ukubera iki byambayeho, bigiye kuba byambaho? Ibi ni ibiki?" Umuhungu akamuseka, akavuga ati: "Ibi ngibi ariko wibinshinza, amakosa si ayanjye, ntago ari ayanjye, ntago ari ayanjye." Umukobwa akavuga ati: "Umwana wanjye abigendeyemo, arapfuye, aragiye, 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 aragiye." Ubwo nyine bagiye kuba bacuranga ya ndirimbo ngo umugeni aratashye tayari, ariko atangira kuba yavuga ati: "Ariko byose ubundi ni hawe wabiteye. Ibi byose ni hawe wabiteye. Iyo aza kuba ahari ntabwo ndi buze kuba namubabarira, ntabwo ndi buze kuba namubabarira. Bino byose niwe ubiteye." Umukobwa yahise ahindura nyine ikiganiro, avuga ko ari buze kuba yatuma hawe ataza kuba yamubabarira. Ahita amubwira ati: "Yego rwose, ibyo byo rwose urimo uravuga byo ndagushyigikiye kuba utamubabarira, ariko ukaba utarimo urabinkiraho ngewe." Umukobwa ariko agatangira kuba yamufata akaboko, akamubwira ati: "Ru wanyumvishije, wanyumvishije basi, ngewe reka mbe nakubwira." Ariko umuhungu akamubwira ati: "Wandekuye, urimo urambaza icyo, urimo uranshakaho iki? Wandekuye. Ngewe igihe nari impumyi narakwinginze, ndakwinginga, ukambwira ko uzahora hafi yanjye, uzambera umutima, ukambera amaso, ibintu byose uzabimbera. Ariko ibyo wanyituye nyuma yabyo narabibonye. Rero nabonye famille nshyashya, urimo urayibona, umuryango mushyashya nungutse. Se dore nguyu, kandi nawe aratwite, tugiye kuba twakibaruka akana vuba aha ngaha, bamwita Wani. Niba utanabizi, Wani re, twigendere." Se ubwo Wani ni uko nguko yigendeye, tayari ajyana n'umugabo. Umugore yasigaye aho ngaho arimo arahamagara ati: "Ru ntago wansiga, ntago wansiga gutya rega." Akamubwira ati: "Ndakwinginze, ni ukuri wambabariye, wanyumva, ndabizi urankunda, waretse kuba wagenda gutya, wambabariye, wanyumvishije, ndatakambye, ndatakambye." Akamubwira ati: "Mbabarira, nta kindi kintu kibi nzakora. Basi mbwira ikintu urimo urashaka ko nagukorera mbe nakigukorera, ariko mbabarira." Umuhungu akamubwira ati: "E bite byawe we, wandekuye nkigendera?" Yahise amwishikuza, aramubwira ati: "Ngende kanigendere, ibyo uzajye kubibwira mama wawe, njye nta gahunda mfitanye nawe." Dore umuhungu yahise yigendera. Undi yasigaye aho ngaho arimo aramuhamagara ati: "Ru, yewe Ru, Ru we." Ubwo yaramubwiye ati: "Reka tugende, tugende tube twareba ukuntu tukwitaho, tureke kuba twakereza kandi umwana atameze neza mu nda, ibyiwe byarangiriye mu nda." Umukobwa yarifashe aravuga ati: "Mana yanjye, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki iko mbona bindenze? Ni ibiki bahungu, bakobwa mwabyaye? Yemwe, yemwe, yemwe!" Nkubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire uko ino video uri kuyibona. Iramutse iri kugushimisha, ntibagirwe kuba wakora kuri like." Ubwo umuganga yaramubwiye ati: "Se waje tukagenda?" Undi nawe akamubwira ati: "Se koko urabibonye, aransize cyangwa nimo ndareba nabi? Yaba nsize?" Umukobwa we kubyiyumvisha byanze, byamunaniye, ntabwo arimo ariyumvisha ko umuhungu amusize. Bakamubwira ati: "Ihangane, ihangane, ibintu biraza kuba byamera neza, reka tugende tukwiteho, turaza kuba twagenda tubyeguranye, tubihengamure, ariko uze kuba wakongera ube wakira." Umukobwa ariko n'ubundi nubwo bamubazi, yatashye atameze neza, yatashye atameze neza mu nda umwana yapfiriyemo. Yatashye ameze utyo, agenda atsinda iby'umutwe, atera umunani nk'uwakanyweye. Ariko ibyo byose ni ibibazo bye yatewe, byatewe no kuba yanze umugabo wamukundaga urukundo rwo kuri ubwo ngubwo, agatangira kuba yavuga ati: "Amazi, ndi gushaka amazi, ndi gushaka amazi, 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 amazi." Ariko akareba hirya agatangira kuba yavuga ati: "Ru, waba uri hano se ngo umpereze ku mazi? Ru we, waba uri hano ngo umpereze ku mazi?" Umukobwa yameze nk'umuntu wavangiwe, aba arimo arahamagara Ru, kandi Ru yarigendeye, asigaye afite undi mugore bibanira. Ubwo nyine ni uko nguko yatangiye no kuba yabyibuka igihe yabaga ari aho ngaho yicaye, yavuga ati: "Amazi," umuhungu akayazana gutyo, akaza rwose nubwo atabonaga, ariko akamuzanira amazi ngo abe yayanywa, ariko ntabwo yigeze abyitaho. Ubwo yabaga yicaye gutya, akajya kubona umugabo amuzaniye amazi, amubwira ati: "Chérie, uri hehe? Nari maje kuba nakuzanira amazi, ndakeka ko utayanyweye, nagiraga ngo mbe naguhereza amazi, kuko amazi ni meza ku buzima bwawe. Akira, banza uyanywe, banza uyanywe." Umugabo yakundaga umugore we bya danger. Umugore rero yabikoresheje nk'iturufu kugira ngo abe yamubabaza. Ntabwo yigeze amukunda na gato, kubera we yamukundaga, ntabwo yigeze amukunda. Dore nuko nguko umugabo yabaga yishimye cyane, umugore nawe agahita amushimira ati: "Cyane, urakoze chéri kuba unyitaho, urakoze cyane kuba unyitaho." Ubwo umugore nyine nibyo arimo aribuka, akeneye amazi aho ngaho hafi, ariko akabura n'umuntu wayamuhereza, kubera ha wowe waza umubaza iki, waza umubwira iki? Ibintu by'ama stress, ikaba yibereye mu tuntu tw'utubyiniriro tw'udutaramo twa hato na hato. Ubwo ngubwo agatangira kuba yavuga ati: "Ru yaza kuba ari aha, aba ampaye amazi, ntabwo mba mvunitse, nta nubwo azanagaruka, ntabwo azagaruka." Umukobwa yari afite agahinda, arimo aravuga ati: "Ntabwo azagaruka, ndabizi neza ntazagaruka." Ubwo nuko nguko yarebaga, akitegereza, akareba ahantu hari amazi, akavuga ati: "Reka mbe nayifatira nyine, nabigenza ute se ko nta kundi kuntu nabigenza?" Ubwo ngubwo kuri telefoni baramuhamagaye, bamuhamagara bihuta cyane. Yahise yihuta nawe kuba yafata telefoni ngo abanze yumve umuntu urimo uramushaka. Ubwo bahise batangira kuba bamubwira ati: "Ni Tiya wo kuri banki, rero turagira ngo tukubwire ko ikarita yawe iri buze kuba yahagarikwa mu minsi 3 yonyine. Ikarita yawe ya banki turaza kuba twayihagarika mu minsi 3 kubera mutarimo murishyura amafaranga mwakoresheje yose, amafaranga yanyu. Turagira ngo tubabwire ko turi buze kuba twahagarika." Umukobwa ati: "Ngo iki? Ibyo urimo uravuga se ni Icyarabu, ni Igifaransa, ni Igishinwa, ni ibiki urimo uravuga?" Ubwo wese atangira kuba yavuga ati: "Si ibyo bintu ko ntarimo ndabyumva? Ikarita yanjye ya banki iriho amafaranga menshi, gute urimo uravuga gutyo ngo mugiye kuba mwayihagarika kandi iriho amafaranga? Ibyo byaba ari ibiki se, amafaranga yanjye nayo mukayahagarikaho? Munsobanurire rwose, ntabwo ndimo ndabyumva." Ubwo baramubwiye ati: "Mu mezi 2 ashize yonyine, mu mezi 2 gusa, wakoresheje miliyoni 3 zari ziri ku ikarita yawe. Urimo urabyumva neza?" Ubwo batangiye kugenda bamusobanurira ngo: "Kandi nawe uze kuba wabyirebera, niba urimo urabihakanya uze kuba wabyirebera, niba utarimo urabyemera uze kuba wabyirebera." Umukobwa akavuga ati: "Miliyoni 3 kuri account yanjye zarakoreshejwe mu mezi 2 yonyine? Ibyo ngibyo se ni ibiki? Miliyoni 2 zose zirakonsomwa, ziragenda ziba 3, ibyo ni ibiki? Gute amafaranga yaba yakoreshejwe gutyo? Ubwo se byaba byagenze gute? Nsobanurira, ntabwo ndimo ndabyumva neza." Ntabwo ndimo ndabyumva. Umukobwa nawe yaracanganyikiwe kumva ko bagiye kuba bahagarika ikarita ye ngo kubera kuba yakoresha nabi amafaranga, cyangwa se nyine amafaranga yiwe agiye kuba yayashizeho. Ubwo batangiye kuba bamubwira ati byose byakozwe na ntuza na Fang Hao, ariwe mugabo wawe, niwe amafaranga yose wayakoresheje arenga miliyoni 3. Ubwo umugore yarabyumvishije, atangira kuba yavuga ati: "Ariko kiriya kigoryi bite byacyo? Gute kiriya kigoryi gikora biriya bintu? Fang Hao ibi bintu yakoze ni ibiki? Ni ibiki? Agomba mbone kiriya kigoryi, kigombe kimbone. Gute yakoresha ariya mafaranga angana kuriya kugira ngo bigende gute?" Dore nuko nguko yavuze ati: "Ngiye ngende mushake mubone, ngiye muhereze gasopo, mbanze mwereke ku buryo n'undi munsi atazongera kuba yamenyera." Aho ngaho hari abarimo baraturitsa uturahure binywera, bavuga ati: "Twinywere ku buzima bwacu, ibyana birahari, ibyana birahari, birahari." Ubwo nta wundi ubifite atari Hawo. Hawo ibyana biramwizanira, amafaranga yo kuba yayarya, ayarya nk'aho atazongera kuba yabaho. Ubwo nuko nguko arimo arasereburana abashuti bati: "Yewe yewe, twikarage, twikarage." Ubwo bagatangira ati: "Ye muvandimwe Hawo we, none se wowe urishimiye n'ibyo byanara, cyangwa tukuzanira ibyisumbuye kuri ibyo ngibyo? Sha wowe ko amafaranga uba uyafite, tukuzanira ibindi byana bibiri ibishyashya birimo birajomba, ari byo uba urimo wimenamo?" Undi akavuga ati: "Sha noneho hano hantu hari abakobwa beza, ni ukuri bino byana ni ibisoresore, ni byiza cyane, ngiye nabikunze, ni ibihanga. Iri joro ndashaka ko ngiye byose ndibuze kuba nabirarana." Umusore nyumvira ngashaka kuba yararana ibi byana byose. Bakavuga ati: "Yigose ahubwo, tunywemo mwese, mwese mufate icyo kunywa, tunywemo, tunywemo." Abakobwa nabo bagasara ati: "Yigose, reka tunywemo, tunywemo, tayari, tayari, twagiye, twagiye." Ubwo nuko nguko bavugaga ati: "Muvandimwe, kabisa uri umuhanga, ugiye kuba wadutama akaround, ntacyo bitwaye, reka tube twagafata, tubanze tuvuga ati hareruya, hareruya. Mwebwe munywe munishimye, nta birenze, nta birenze, munywe, munywe." Ariko igitangaje, amafaranga yose aba arimo arakoresha ni ay'umugore. Ubwo bashuti be nabo bagagumya bavuga ati: "Mukonsome, mukonsome mwebwe, amafaranga si ikibuze kuri Hawo, amafaranga yarayafite. Mwebwe mwinywere, mutitangiriye itama, mutagize ikibazo, mwebwe munywe, nta kibazo." Ubwo nuko nguko undi yatangiraga kuba yavuga ati: "Aha mwebwe mwinywere, se ngiye nababuza kuba mwanywa? Mwebwe munywe, nta kibazo, nta kibazo." Ubwo ibikobwa byose biri aho ngaho bikavuga ati: "Uyu mugabo ni n'umukire, ni n'umukire, araza kuba yaduhereza amafaranga, araduha amafaranga menshi." Ubwo ngubwo bakavuga ati: "Tugiye kuba noneho twakina wa mukino wo kunywa nyinshi, tukareba uri buze kuba yanywa nyinshi, siko bimeze si?" Ubwo abakobwa bo barimo barareba tuno mugabo ni umukire rwose, ngiye nabaza amafaranga ari bumpereze. Ubwo abandi bagatangira ati: "Yemwe, ntimuze kuba mwagira ikibazo, ntimugire ikibazo cy'amafaranga mwa bakobwa mwe, mwebwe mumwiteho, icyo aza kuba yakenera cyose mukimuhereze, kuko mwebwe araza kuba yabishyura uko bikwiriye, mwebwe ntimugire ikibazo." Ubwo abakobwa bakavuga ati: "Reka nanjye nkunezeze, niba ufite ubwatsi ngenda kunezeza rwose, kandi nagukunze, rino joro ninjye nawe rwose." N'umuhungu ati: "Yego se, ni byiza cyane." Ubwo abakobwa baravuze ati: "Reka dutangire, twinywere, twinywere gake gake." Ubwo baratangiye ati: "Reka tunywe, tunywe." Bakavuga ati: "Arayinywa, arayinywa, ndabizi arayinywa." Ubwo ngubwo nyine batangiye kuba bamusukira ubwo ngubwo inzoga ngo babanze nyine binywere. Abakobwa nabo bakavuga ati: "Twebwe turaza kuba twagushimisha uko urimo urabisabwa byose, akira tubanze tugusangize, ubanze wumve ukuntu show zitangwa." Gake gake bagashyira akantu mu kanwa. Ubwo ngubwo nyine urabona bimeze nk'imikino barimo bibereyemo. Ubwo ni uko nguko Ruwo nawe yahise ahagera, yitegereje cya kigoryi cy'ikigabo, dore ibintu kibereyemo, icya kindi ngo barimo barabana. Yaje amubwira ati: "We Hawo, urimo urakora ibiki? Ibyo ni ibiki urimo uragerageza kuba wakora?" Za nshinzi zose zarahindukiye ati: "Ngo nguki?" Ubwo n'abashuti biwe barahindukiye, nawe ubwiwe arahindukira ati: "Iki wowe bite byawe? Uraza umbaza iki? Ni iki kikuzanye ahangaha? Urimo uraza umbaza ibiki? Inkande nkande gutumbaza ubugoryi?" Umugore yaramubazaga ati: "Wowe uri mu biki aho ngaho? Ibyo ni ibiki urimo urakora? Urimo urakora ibiki?" Abandi bahindukiye bareba ati: "Wowe bite byawe? Kwa nini, kwa nini?" Ufite ikihe kibazo? Ni ikihe kibazo ufite ko numva wishyanutse? Bite, madamu? Ubwo yaje yegera imbere, ariko umugabo ukamenya ko we nta kintu waza umubwira, nta kintu waza umubaza, yaranutse, yararakaye. Umugore yatangiye kuba yamubwira ati: "Gute uri kumwe na bano bagore bose bangana gutya hano? Ibyo ni ibiki urimo?" Undi yaramubwiye ati: "Seruwo, bite byawe ahubwo? Wowe gute urimo uraza ahantu utemerewe kuba wagera? Ahangaha turimo turikinira imikino, ukaza kuba waturogoya. Uri kubona wari ukenewe hano hantu ra, cyangwa urimo urashaka kuba watwicira mood twibereyemo wowe? Mbwira, nsobanurira. Urimo uratwicira mood, ukaduhagarikira imikino. Reba imikino yacu yari igeze ahantu haryoshye, none urayihagaritse." Umugore akavuga ati: "Ariko wowe wataye control. Ni gute wavuga ibyo bintu? Wibagiwe umuntu urimo urabwira? Wibagiwe umuntu urimo urabwira? Urimo urabona ndi ikigoryi kiguhagaze impande se, ku buryo utahagarika ibyo bintu by'ubugoryi?" Undi akavuga ati: "Noneho ngaha mundebere, ndi hano njyenyine, ariko anyise ngo ikigoryi, umuntu w'umugabo sha. Asuzi ko nakugeze mu maguru ku buryo unyita umuntu w'ikigoryi njyewe?" Ubwo n'abashuti be nabo bagatangira ati: "Yewe," ngati ngo iki?" Umugabo nawe akavuga ati: "Gute wanyita umuntu w'ikigoryi ngo uri aha ngaha imbere yawe? Ibyo ni ibintu byoroshye kuba wavugara, cyangwa nawe ushyizemo kuba wakubahuka? Ntabwo uzi kuba wakubaha umuntu." Umugabo nyine yatangiye kuba yakiremereza, akavuga ati: "Ngandebera, nta kindi kintu basi wakabaye wambwira ku buryo waza umbwira ati ndi ikigoryi? Mana we, mbega umugore usuzugura!" Ubwo ngubwo n'abandi bagatangira kuba bareba, bagaseka, bavuga ati: "Birasekeje, birasekeje, ni ibiseko, ni ibiseko, birasekeje, birasekeje." Ubwo n'abandi bakobwa bose bagaseka, umugore bakajyaho bakamuseka, bagatangira kuba bavuga ati: "Mwindakaza, ntabwo nshaka kuba narakara. Njyewe ndimo ndashaka kuba nakubaza gute watakaza amafaranga arenga miliyoni 5? Nsobanurira neza amafaranga miliyoni 5 ikintu wayakoresheje." Ubwo bose bararebye ati: "Iki? Miliyoni zingahe?" Ngo 5. Ubwo umugabo nyine nawe yatangiye kuba yareba nka simbizi. Umugore nawe agatangira kuba yavuga ati: "Reba, miliyoni 5 urazitakaje." Undi yatangiye kuba yamubwira ati: "We winsakuriza, gute watinyuka kuba wambwira gutyo? Niba nkoresheje ayo mafaranga se miliyoni 5, birakureba? Birakurebaho iki? Ni iki kirimo kirakureba muri ibyo ngibyo? Hari ikirimo kirakureba? Ntabwo ubona ko ndi kumwe n'inshuti zanjye se? Uri kubona zirimo zirarya ubusa? Aya ni amafaranga mushuti, aya ni amafaranga abashuti banjye barimo bararya. Rero ibyo ngibyo urimo urambwira ntabwo mbizi." Ubwo bashuti be nabo baratangira ati: "Ibyo arimo arakubwira niko bimeze we ruwo. Ibintu hawe arimo arakubwira niko bimeze. Ntabwo turimo turarya ubusa hano, tuba dukeneye kuba twarya amafaranga agaragara, nigga." Bagatangira no kuba bamubwira mu masirenge, bakamubwira ati: "Nigga, ibintu byose urimo urabona ahangaha bifite igiciro, kandi urabona ko natwe turi swing man." Ubwo bakajyaho nyine bakamubwira bapongotse, bakamubwira ati: "Wowe ahubwo wishaka kuba waturakaza, ni wowe ubwawe urimo urirakaza, nigga. Tuvire mu maso ahubwo we, twikomereza ikirori cyacu, urimo uracyica. Ntabwo dukeneye kuba twakumva ibyo bintu, nigga, urimo uratubwira." Ubwo ngubwo bagatangira kuba bavuga ati: "Twebwe ntabwo tuba tuzi ukuntu binjiza amafaranga, ikintu tuzi ni ukuyatakaza. Rero reka kutwicira ibyishimo, nigga. Ushaka iki se nawe tuguhereze, nigga?" Ubwo umugore nyine batangiye kugenda bamubwira amasirenge, aragenda nawe arumirwa. Batangira kuba bamujya hejuru ati: "Nigga, urimo urashaka kugera ku se, nigga, nigga?" Umugore yagiyeho nawe arumirwa, atangira kuba yavuga ati: "Mwebwe ikintu muzi ngo ni ugutakaza amafaranga, ntabwo muzi kuba mwayakorera." Ubwo bakavuga ati: "Nganyumvira idage, idage ritumva neza ibintu sirenga turimo turavuga, man." Ubwo yatangiye kuba yabwira Hawe ati: "Hawe we, njye icyo nshaka ni uko ungarurira amafaranga." Ariko yahise amubwira ati: "Reka nkubwire, hagarika kuba wavuga ibyo bintu by'ubugoryi. Amafaranga ni hehe bayahinga, nigga?" Ubwo nawe yahise amubwira ati: "Yewe nigga, amafaranga ni hehe bayahinga? Wowe uracyari mutoya, nanjye kandi urabona ndacyari mutoya, niyo mpamvu ngomba kuba nakishima utuntu n'utundi nkadukora. Rero ku bw'izo mpamvu, waretse se ubundi tugakora divorce, ko n'ubundi tutigeze tunabana cyangwa se ngo dushyingiranwe? Niba ari n'iyo divorce, yimpereze nanjye twikorere ibyacu. Twebwe twere hano duspendinga amafaranga, dukoresha amafaranga, nibyo bintu byacu twebwe tuba twiyiziho. Sibyo wa muturage we se? Ibi ntabwo wabimenya kubera uri umuturage. Ntabwo wamenya ibintu byo kuba umuntu yasohoka nka gutya, ukikoraho nawe, ukaza ukajya ahantu nka hano, ugatangira ukakonsoma utuntu n'utundi. Ibyo ntabwo wabikora kubera ko mu mutwe wawe haracyari hasi cyane. Ndimo ndakubeshyera se?" Umukobwa nyine yatangiye kuba yakumirwa na wa mugabo babanaga. Yatangiye kuba yamubwira ati: "Urimo urambona se?" Njye ibintu ndimo ndakubwira ni ibintu marizemo igihe kihagije. Ariko umukobwa yaramubwiye ati: "Hawe, uri ikigoryi." Ubwo yahise amukubita akantu kitwa kageri kahariya hagati kutubiye tubiri, niho yamukubise akageri, amubwira: "Turi ikigoryi wowe, uri ikigoryi, uri ikigoryi." Ubwo bakatwereka inyuma ukuntu abigenjeje, yakubise ku tubiye tubiri. Bashuti be nabo ati: "Ye, utubiye aratumennye we, utubiye aratumennye, azakina iki?" Ubwo bose barumiwe, ati: "Uno mugore ko mbona atoroshye?" Ubwo hawe baramukubise, atangira kuba yamubwira ati: "Ruwo, Ruwo, ubundi uri umusazi, uri umusazi." Ubwo umugore ariko yahise atangira kuba yamubwira ati: "Inda yanjye yavuyemo hejuru y'ubugoryi bwawe, kandi byose niwe wabiteye unsunikira hariya ku ntebe, byose niwe wabikoze wa kigoryi we, umwana wanjye yavuyemo." Ndatangira kuba yavuga ati: "Iki? None se wowe urabona uberewe no kuba umugore? Reka reka, ntabwo uberewe no kuba waba umugore, wapi wapi." Undi akamubwira ati: "Wanciye inyuma, ngenda bikubwiye, ariko ibi ngibi uzabyicuza, ibi bintu byose unkoreye uzabyicuza wa mugabo we, uba uri maso, ubimenye, uzabyicuza bino bintu nkoreye." Umugabo agatangira kuba yakambakamba, umugore nawe nuko nguko yahise yigendera, ariko aramubwira ati: "Bino bintu byose unkoze uzabyicuza." Bashuti be baje birukanka cyane ati: "Yewe hawo, bimeze neza, bimeze neza." Ubwo baje birukanka cyane ati: "Muvandimwe, haguruka, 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 haguruka." Ubwo umugore yarabibonye, atangira kuba yavuga ati: "Ruwo, cyangwa se nanze nagambaniriye Ru, none nanjye kino kigoryi kirangambaniye. Hejuru y'ibino bintu byose by'ubugoryi, ntago nakifuza cyangwa se kuba ntago nakifuza kuba nakongera guhura na kino kigabo cy'ikigoryi, ariko ibintu byanjye byose birangiritse kubera kuba nakizera uyu Hawo. None reba ibintu byose ukuntu birangiye, dore ni uku nguko byarangiye bitagenze neza, dore ni uko nguko byarangiye bitagenze neza." Umugore yizeye undi mugabo, ariko umugabo yamweretse ko batiganye, aramubwira ati: "Reka reka." Ubwo ni uko nguko bakatwereka umugabo n'umugore bo babereye mu kwa buki, arimo aramubwira ati: "Ngwino tugende." Ati: "Cyane, tugende." Dore wa mugore yari arimo arabitegereza, atangira kuba yavuga ati: "Yewe Ru." Ru guhindukira, dore ngo arahita abona uwahoze ari umugore waje kuba yamureba, ati: "Nanone se? Nanone?" Ubwo umugore yararebye, ariyitegereza neza, ahita amubwira ati: "Yewe chéri, reka mube muganira, nta kibazo, reka mbe mbategereje mu modoka, nta kibazo." Ubwo ari nk'Umunyarwanda ni uguhita amubwira ati: "Sino nshinzi gute gute?" Akamutuka, akamutuka, bakanarwana, ariko hanze ho baba bazi kuba batuza. Akamubwira ati: "Chéri, ngiye kuba namutegereza, nabagutegereza mu modoka we, ntutinde." Akamubwira ati: "Yego, nta kibazo, genda ujye mu modoka, ndaje, ndaje." Akabyumva, akamwumva, ariko kereka ari nk'Umunyarwanda ukareba ngo barafatana, akamubaza ikintu arimo aramushakirira ku mugabo. Ubwo umukobwa yatangiye kuba yamubwira ati: "Ndakeka umaze kuba wakihorera, n'umwana wanjye nawe yavuyemo, bambazi cyangwa se barambaza, umwana wanjye nawe yavuyemo. Ubu ni ukuvuga ngo bishobore kuba ntazongera kuba nabyara. Ndakeka ahari wishimye kuri ibi bintu byose byabaye, ndakeka ko byose urimo urabyishimira. Bino atari ukuvuga ngo ntabwo nawe urimo urabyinira ku rukoma, ibi bintu urimo urabyishimira birimo birambaho, siko bimeze se?" N'umukobwa arimo ararira. Umuhungu akavuga ati: "Ariko njye ntabwo nshaka kwihorera, ntabwo nigeze nkubwira ko nshaka kuba nakihorera. Ni iki se ngiye nakoze ku buryo wavuga ngo ngiye nshaka kuba nakihorera? Ni iki kintu nagukoreye ku buryo wavuga ngo ngiye nshaka kuba nakwihoreraho? Uwo si njyewe pe, uwo si njyewe ushaka kwihorera." Umukobwa agatangira kuba yamubwira ati: "Ru, ndabizi neza ko njye nakoze ibintu bitari byo, njye na Hawo twakoze ibintu bitari byo, ariko njyewe ndimo ndavuga ko nyine twabikoranye na Hawo, kandi nawe urabizi ibintu byose twakoze bitari byiza ndi kumwe na Hawo. Si urimo urabyibuka se? Nawe kandi urimo uramwibuka, si urimo uramwibuka?" Ubwo nyine atangira kuba yamubwira ati: "Nagusezeranyije ko ntazigera mva iruhande rwawe, ariko byarangiye njyewe ntatiriye igihango, ariko nagiraga ngo nkubwire ngo nashakaga kuba naba iruhande rwawe." Atangira kuba yamufata, akamubwira ati: "Noneho njyewe ubu nemeye kuba natangira bundi bushyashya nawe, ni ukuri mpereza umwanya mbe natangira ubuzima njye nawe." Umuhungu ati: "Iki?" Ubwo yarumiwe cyane, aramubwira ati: "Ngo gutangira? Utangire iki se? Utangirane nande? Utangirire hehe? Nande, nande, nande utangirana nawe?" Ubwo umuhungu akamubwira ati: "Utangirane nande koko? Eko nibyo ndimo ndibaza." Umukobwa nyine akamubwira ati: "Nanjye ndashaka ko dutangira nyine ubuzima bushyashya. Reka dutangire twibagirwe biriya byose by'ahashize, dutangire ubundi buzima. Ntabwo nzigera kuba nakongera kukugambanira. Ni ukuri nyizera, ntabwo nzigera kuba nakugambanira, ndagusezeranyije." Ariko umugabo nyine agatangira kuba yavuga ati: "We ndekura tomanyira." Akamubwira: "Tuzi n'ibindi si amakosa yose wakoze, ndakeka byose urimo urabyibuka. Rero ikintu nakakubwiye ni ukugenda nyine ukabireba, ukabyigiramo, ariko bikaza kuba byagufasha kuba wagenda ukabana nahawe cyangwa se undi muntu wakwifuza kuba wabana nawe, kuko hawe warikunda cyane. Nicyo kintu nabonye ushobore kuba urimo uranicuza kuba waramenyanye nawe, kubera ko warikunda cyane. Ariko reka mbe nakubwira ati amakosa yose wakoze genda uyigiremo, uzashaka undi muntu mubana. Ndabizi ko bizakubera byiza, bizakubera byiza. Genda uzashaka undi muntu mubana, ariko njye ntabwo byakunda ko nongera kubana nawe." Umukobwa ati: "Hoya Ru, wanyumva Ru, wanyumvishe, ni ukuri nyumva, ndimo ndagusaba imbabazi, wanyumvishe." Umuhungu akamubwira ati: "Wandekuye wowe, nicyo utarimo arumva? Urimo urashaka kuba wagera kuki? Nta kintu nakubwiye. Njyewe ntabwo nshaka kuba nagumana nawe, kandi sinshaka no kuba nakumva, sinshaka kumpereza impamvu zidafatika. Izo mpamvu zawe ni ubugoryi, mva impande njye nigendere." Dore umugore ngo aramanura ku kirahuri, akamanuraho gake gake. Ubwo ngubwo aritegereza umugabo we, aramubwira ati: "Se chéri, eka inama igiye kuba yatangira, twagenda? Inama igiye kuba yatangira ngo tugende?" Undi yaravuze ati: "Yego bébé, yego chéri." Umukobwa atangira kuba yapfukama, aratakamba, aratakamba ati: "Chéri, yewe Ru, wanyumvishije." Ubwo abasekirite nabo akazi kabo ni ako ngako bari bagiye kuba bakora, baramufata ati: "Wowe vayo tugende, ngwino tugende." Umukobwa nawe atangira kuba yavuga ati: "Wanyumvishije, ntunsige, winsiga, winsiga." Tayari dore barayigendeye. Umukobwa asigara arimo aravuga ati: "Winsiga." Baravuga ati: "Twitwarire tugende, uriya mwihorere se, mureke ibye, nawe arabizi, mureke." Umukobwa atangira kuba yavuga ati: "Hoya, waretse kuba wansiga koko, winsiga, winsiga." Ubwo imodoka yaratsimbuye, umukobwa yiruka inyuma, arimo aragenda avuga ati: "Mwinsiga, winsiga, winsiga Ru, yewe Ru." Dore nuko nguko yamusize arigendera. Umukobwa nawe akomeza yirukanka ku modoka, ariko n'ubundi amaherezo ni ayahe se katasiga imodoka? Ubwo nuko nguko bo bikomereje barigendera. Umukobwa nawe asigara yiruka ku modoka, avuga ati: "Mwafunguye umuryango, mwafunguye umuryango, ndakwinginze, fungura umuryango, wafunguye umuryango Ru?" Ubwo yagiye hatangira kuba yahamagara Ru, kandi Ru yafashe umwanzuro, yikoreye ubukwe. Imodoka itangira kuba yakirukanka. Umukobwa abona ko ibintu yigiraga byose igihe cyari kitaragera, igihe cyiwe cyageze ibyiwe bigasubirwamo. Tayari dore imodoka ngo iratsimbura ikigendera. Umukobwa nawe yasigaye aho ngaho, ukabona ko ibintu byose birangiye. Yatangiye kuba yavuga ati: "Noneho ubu ngubu nta kintu mfite kuba nakora, byose bindangiriyeho, nta kintu na kimwe mfite kuba namukora, kuko aransize aragiye. Ubu se ni iki kintu nakora? Ni iki kintu nakora?" Umukobwa yatangiye kuba yakibaza ikintu yakora, akagitekereza akakibura, akavuga ati: "Se kubera iki? Kubera iki bino bintu byambaho?" Tayari dore umukobwa ngo biramucanga. Umukobwa dore ngo biramurenga, ibintu byagiyeho biramurenga, biramucanga cyane. Atangira kuba yavuga ati: "Kubera iki? Kubera iki bino bintu byambaho? Uru rukundo nk'uru nguru ni ukubera iki narutesheje agaciro, nkanga kuba nakakira urukundo yankundaga, ngahitamo kuba nanjye nakishakira undi? None reba ikintu bitanze kuba nanjye ntakibasha kuba namubona. Dore ukuntu bigenze." Umukobwa yasigaye aho ngaho avuga ati: "Se ni ukubera iki uru rukundo rugenze gutya? Uru rukundo ni ukubera iki rungendekeye gutya? Ibintu bincanze, bindenze." Umukobwa yasigaye aho ngaho arimo aribaza ati: "Kubera iki? Kubera iki ibintu byancanga bene kano kageni bikampindukiraho?" Ubwo ngubwo yasigaye aho ngaho arimo aribaza impamvu ya byose, ibintu byaba bimurangiriyeho, bimucanze, byasigaye bimucanze. Ubwo ni uko nguko natwe tugasoje. Reka ngushimire we twayitangiranye kuva kuri episode ya mbere kugeza kuri iyi ngiyi, ngushimire cyane, nkubwira ati kari keza cyane. Nagerageje kuba nabakorera ndende kugira ngo tuyirangize, kuko hari haciyemo agahe tutayireba. Ndavuga ati reka nyihurize hamwe tuyirangize, ariko reka mbe nagushimira we muntu twayitangiranye. Reba neza niba warakoze kuri subscribe. Nusanga utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire uko ino video wayibonye, cyangwa se wayibonye iramutse yaragushimishije, ntiwibagirwe kuba wakora kuri like. Reka dutegura akandi keza cyane tuzaba twabanamo kuva gatangiye kugeza karangiye. Nkubwire ati Imana ikurinde kandi warakoze cyane. Nsuhuze ba Barundi tujya tuzirebana kuva zitangiye kugeza zirangiye, ndetse n'Abanyarwanda twese. Ego yego, ciao ciao.